wirira wirira sindi kukwibutsa ibi bintu wenda ngo urere wirira ahubwo ndi kugira waragakuyemo kandi harareho imbeho reba ino mbeho iriho ako waragakuyemo byerekane ko waruvuye mu buriri nyine ko ya nako itonde cyane itonde ngo umushiki wa yaci inyuma oya umva ibintu byari saba umva urabona urabona ngiye kunabonye nakubwiye ngo mujyane kunabonye bofrewe mujyane buretse kunabonye ukunabonye bofrewe oya mugende kunabonye bofrewe aritonda pe nako bofrewe aritonda muve hano genda ambasama mujyane mugende sheri wafata gasatsa kagatereka neza ugiye gutuma agiye gutuma mwubaho kama namwubaho none se urumba n'amazi ushaka kubura ikihebe kamera mukunkira ase aya mana afite kujya kumwikorera mana uwabakijije kamera mama Matani Toraguri. Yandi Toraguri. Mugabo wawe bari kubakubita umbatsa. Asema no mwana kurushije imbaraga. Urabona ibintu bidakomeye. Yes, twongeye kubaha ikaze kuri Kigali 250 nanone ndacyari hahandi nababwiye ko ndi mu nce n'ubundi za kivugiza ni muri Kigali nari ndi hano nari nitaye njye na cameraman wanjye ariko mbonye ntataha nababwiye uko ibintu bigenze hari ibyo nabashije gufata mbere wenda sinzi nimba mwabashije kubibona cyangwa mwarabibonye ariko nyine ni kuri wa munsi niyo mpamvu ngomba kumenya ngo ese abantu mbonye ese ni musaza we nkuko babimbwiye cyabarambeshye kuko mbonye ari umutipe musanze hano ndavuga Gihozo basubira kureba wa musheri wa Gihozo nyeneye kugerayo rero kugira ngo mbe namenya wagwane mara nkubwira ngo dukurikirane ahantu hose yaba Instagram, TikTok, Facebook hose ni Souvenir TV show ndetse na YouTube channel yanjye nayo iri gukora naho ujyaho kandi subscribe Kigali 250 naho ni subscribe mukabirya mukitana ibiganiro byose nkuko bisanzwe nomero ya telefone cyangwa se WhatsApp cyangwa umuhamagare ni 0787 72 1 6 8 5 kuri kamera ndi kumwe na Breze niwe tugendana mu rugendo rwa buri munsi kandi mujye muduha n'ibiraka byo mu ma event atandukanye ndetse no mu bukwe mu biri yo ahantu hose abantu bafite za baby shower ndetse n'abantu bafite ama anniversaire hose tuba dubafitiye ama video meza ndetse n'amafoto meza ndacyari kumwe na cameraman wanjye ni mu rugendo rwa rutoroshye nubwo bitugora urabona ni nijoro cyane amasaha amaze gukura cyane amaze kugira mu masaha 3 z'ijoro ariko ngomba kubikora kugira ngo mwese mujye mubona ibintu byinshi kandi mubisobanukirwe ahangaha mwarahabonye ni kwa bakorovisi kuri za manga ebyiri mwabonye ndetse babamo na wa musheri wabo nari mbonye binjiyemo niyo mpamvu rero ngomba kugira ngo menye buri kimwe cameraman nagira ikintu kigucika kandi bongera kunkubita ukirukanka aha ariko ndashobora kuzakugaragaza rimwe babumva ngo Breze afite umukameraman yitwa Breze ariko sha ibi nankorera aha ni Imana ibizi OK. Tugende tumenye buri kimwe. None se umusa nizera ko utakirakaye nsanze wenda mwiganirira urumva nyine ubwire. Ntabwo nshaka ko bibi na by'amahane. None se ko nakubwiye mu mwigendere nawe ugarutse gukora iki? Urumva ngiye bano nari nigende kabisa na Gihozo yaragiye gufata moto ahubwo mbonye haje no mutipe urabizi uri inshuti yanjye mbonye no mutipe ari kumwe na Gihozo ndavuga ni ngombe gukurikirana iby'aba bantu nyitse ngenze n'ibibagenza gusa nsanze nsanze ari ukuntu bajya bahura kwa Jesse nje kureba ibyo ari musaza we ni inshuti yanjye cyane none se nyine we aje mu ruherwe aje kumusabira kandi bwa mbere uzana ni bo bahamagaye ni bo batumijeho ntabwo nabatumije nanjye nuko nubaho no mujama ni wo muzanye ni musaza wawe bakwita ndetse brother witwa Musa ndakubwira wema nyine wakwita nde nitwa Fabrice Fabrice nanjye banyita Souvenir okay ni mushiki wanjye niko Fabrice uko mbonye unyuraho wirukanka waryagaye waruje hano gukora iki nawe wibera hano cyane wanjye yarahamagaye ngo nze murebe musanze hari haruguru arimo
yarategereje ko mugeraho ngo tuze turebe ikibazo yagiriye hano sanumvishe nyine hari ibintu atari kumvikana aho n'uyu mutipe ane ngo bakundana none se giho uyu ni brother wawe ni wowe muto cyangwa ni wowe mukuru mukuru ninde murimo ni wowe we wakuriye masha ninjye mukuru ariko wenda twihuta ndagira ngo wenda mbe nabaza umuvandimwe nezere ko umujinya kwa gahoro ni byinshi mbaza kuzi uvuya no bikintu bya bimeze ariko naje rwo mpamagaye wera haraho nundenga bwa mbere ninjye waguhamagaye yego rero waguhamagaye wabari mana wangomerekeje bondere wangaritse hari ya wenda abantu barabibonye cyabazana bibona kuno wangaritse hari uranshinyagurira ndakuzana ngo undengere aho bakanshinyagurira baravuga ngo nyine n'ubundi iyo bintu byawe se kutabisubiza inyuma ariko nanone sibyo binzanye ahubwo nse nakwiyambaje ako icyo wamamagaye n'icyo nakoze uzaba cameraman inziranye nabo bose nuko ubizi neza kunange baba bizi ko dukora ibintu biba biciye mu mucyo nyine kubera icyo utabaye agaciro ahubwo nawe ukaza kunyishima hejuru oya buriya ngiye na ruhande agabanyije umujinya ukagerageza nyine tukumvikanisha mwembe ko muri babiri ikibazo kiri hagatangira cyane uje umujinya buriya washize oya nuko we mwubaha uyu ni bofure wawe nagiye ubwo ni bofure nagaranye na mushiki wawe hano mu uyu ni bofure ubwo ni bofure njyewe nakuzanye ngo umunsabire imbabazi oya imbabazi zo ntabwo biri bukunda ariko cyagiye twasanze kano gapira bagakuye mushawa so wabibonye ibyo kandi nk'umuntu waruvuye kwa muganga sibyo oya wirira sindi kukwibutsa ibi bintu wenda ngo burere wirira ahubwo ndi kugira ngo arabagakuyemo kandi harariho imbeho reba ino mbehiriho akora wagakuye mbyerekane ko aruvuye mu buriri nyine kwaya nako utonde utonde atamusaba yango mushikiyo yaci inyuma mu boyfriend wiwe okay nje yamamagaye ambwire ko yaje kureba boyfriend kuki mutazanye nuwo bacana inyuma nuko ngo icyo ngicyo aho urumva ni asonde yagiye kuki batamukweritse kuki batagarukanye kandi bambwiye ko ari wowe mufitanye ikibazo ahubwo se asonde muvandimwe warahaje ubundi itonde sinzi we yahise agenda ngiye nabirukanye nawe nari nakwirukanye ahubwo sinzi ikintu cyakugaruye itonde mubwire ukuntu ibintu bimeze ngiye ndikubwira musaza we kuko ni utazi amakuru yose ni nawe mpamvu ubona nitwaye gutya narimo ndamuca pinki aya ari ubona byose nango amwagira ndiye kurwana naga wana mukubita nubwo mwubaha ariko naba mukubita ukubitiye nibyo yankuri okay uzi ukuntu byagenze ngiye naje kare sinzi nimba wari umwari muri kumwe mu rugo duherukana mu masaha ya karambwira kare kwa muganga nuko ubwo byaje guhinduka akaza aje kukureba ngiye namubwiye ati kuri telefone namubwiye ati waje tukajya kuri date bimeze bite ko nshaka kugusohokana gukina gutya abarambwiye ati ndarwaye ntabwo meze neza ntabwo twajyayo uno munsi ntabwo byakunda ndamubwira ati okay hari ibintu nubwo urwaye ngiye kubanza njye mu kazi nimva mu kazi ndashaka ukuntu nza kugucaho urumva ndashaka ukuntu nza kugucaho noneho none ndi mushere mu byashya so isobanga ntabwo ari umushere imana ndamubwira ati ndaza kugucaho mvuye mu kazi nze nkurebe ndebe uko meze nimba bidakomeye ndabanza ubwo njye mu kazi ubwo ndagucaho after y'akazi noneho mu kuva mu kazi kumwe kwanjye bisanzwe mbuze ati ngiye kuza n'ubu ngubu sindagira mu nzu dore ndacyafite amakoti ukuntu nsi ndabona nyine urasa nawe dore amaze kurwara none se reka nkubaze ubundi oya reka mbanze mubwire byose urasa umuvandimwe we kugira ngo umuvandimwe we naza no kubona umuvandimwe wese agenda se sinzi iyo yagiye kugira ngo naza no kubona ndimo ndashaka gukubita mushikiwe wumve nyine nange umujinya hano ndimo ndagukora kuko kubamagaza mama njya kuza ni nawe wampaye amafaranga yo kumugurira gift wowe rega ntabwo uri kumva ikosa wakoze ikosa urumva waje utabwiye nde bafite amatungo ariko ariko amatungo rya mubyuma nabyo tube tubiretse urazi kwisobanura neza ibyo ama gift nabiretse nani ariko barayakoza no twenda twiza ngo kuntu twenda twiza se nubwambira yaramaye gift kuva twaho nyine nawe yagiranga gutungura wa mugani cyangwa yarafite ibindi bintu ari maritwaza simbizi none se brother ko numva utari guhereza agaciro abasi ako rero agakupure kanyu ngewe ndabona ko ari kanajyanye tonde mbanze nkusobanura ibyo ufite ako ufite umubefriend wi tonde mbanze nkumurangiriza mvuye mu kazi urumva mvuye mu kazi ndaza kambivuge mu camake kambivuge mu camake mbona nuko njya no kwiruhukira ngenda nananiwe urumva nahise mubwira nahise nza nyine bisanzwe mvuye mu kazi ndaza fungura kuri salon ibisanzwe urabizi mbafite urufunguzo rwawe urabizi nonzi tubamo igira ibyumba bibiri icyumba cy'uri mu jama tuvukana n'abanyange ubu nabwo
narubwo nyishaka kumwita imanga yanjye n'ezo byarangiriye hari kandi uratangiye byarangiye ndi kubaza byarangiriye hari yanyine umubano wanyu buraho isurangira hari byarangiye byarangiye kumana no mu nzu nziza mana ibyo nabwo nako muri kugenda mutera imbere none mugomba kugenda mufatanya kuya mukomereza aho nyine ndaza mfungura kuri salon n'ibisanzwe ndinjira nchao nyine sinzi ukuntu nagiye guca kuko abanza icyumba kibanza ni cyawe amafandimwe wanje ndamureya yego ngiye guca aho mboni inkweto zo izi inkweto nazibwo kandi waruzize kandi ndazize sinabitindaho cyane ndabitekerezaho sinzi ukuntu nese numva amajwi muri icyo cyumba nchao nyine utujwi gake gake ndabungira amatsiko nyine uvuga ati se bimeze bite nuze kugaserire numva harafungutse nyukubita ya maso nese mubona Mwini mubona ndetse wasanze bambaye ubusa njye ari kintu rundi n'ukwenda na ubusa ubusa se no se reka mubaze abantu basanze usanze umuhungu n'umukobwa bari mu buriri biyoroshe baryamye ariko bambaye amaso yanjye afumura amashuka kareba ari ukurasha kugira amukanda agira uko baryamana baryamana amukanda baryamana nande mu buriri ashobora kuhera ari kumukanda bisanzwe mbere yuko rakara sibyo Oh ya wishaka kunyumvisha wishaka kunyumvisha ibidashoboka cyangwa se bamushitse wawe ninda wishaka nago ngututse nyine niyo n'ese urumva atari yo nyine niyo abuzwa n'iki se shaka kuza aho umugejeje asanzwe ajya n'ahandi ubwo nyine n'ibintu byumvikana uza aho umugejeje muri make n'itonde muri make ibyo nkusobanura twamwite ndaya nanone wabyumvise byose ko byagenze nyine tuza tuza urabizi ndakubaha sinshaka kukubaha akakamo kiburaya nawe n'eseterete nda namusobanurira ariko nawe uko byagenze ndabigusobanurira nyine ubu ngubu nibwo mbimenye sinari mbizi eh ariko ubusanzwe ari n'icyo naga kijyamya wacu none se nimbo n'eseranyita nda yigeze adufatanye kuryamana se impamvu nuko wendaze aho nyine ibyakoze kuri wowe nyine utangira kuvuga ibyo uramuhaze namuhaze se namuhaze nari nabimubwiye ko namuhaze kare ko muvuba nimwe wawe nyine nabakomerezeho mujye mu mwakurana yego nubundi nabahaye rugari nababwiye ngo bagende nawe nari nabikubwiye muri kumwe umva nkogere umwana ni sawa bigende bibanire abantu bakunze bakigali 250 umwana wana wawe ari ha muri kigali zisuzwa ari bama abana benshi ye cyane hano ngiye ngiye kare tuvugana nari nakubwiye ko bavuga bose mba nsanga basanga bibazo nk'ibi bibazo nk'ibi ndihoramo muri abo ngabo nahandi zajya bibera mujye mumpamagara kuri nomero yanjye murayizi itonde mwereke njye nyene ko twumvikana nta kintu twumvikana kuko narubwo nasubira ariko se wowe ari kuvuga ko umushiki wa rindaya urumva yamusanga inundi mugabo mu buriri none uwo mugabo ni umuvandimwe we ariko kuba bari bari kumwe mu buriri uramusabira imbabazi gute kibyo ari kumushinza gihari sibyo ahubwo igihe ari uyu warubizi ko ari boyfriend we yego uyu nari muzi ndabonye baramuzi se Okay, urumva igihe cyo kugera mu rugo cyo ntago barakije. Ese waruzi ko arari kumukubita? Ariko ndamuzi. Ya namukubise da. Ahubwo namukanye ndi bumukubite. Namukubita imbere ya musazaho. Cyane. Ziko ari bofe wawe. Njewe ikintu naboraga. Ya yatanga amakuru kwa so buko na nyoko. Mukubite se mubibone. Urumva ibintu byo gukubita kuki wizana imbere mande? Ntago. Igihe cyo nashakaga twari kugusobanurira ukuntu ibintu bimeze. So wabyumvise. None mu gihe wabyumvise rero twamutware mujyane mujyane. Nese se mwirukana kandi nese ni wanabakiruka bajyana mu nzu. Oya. Nibara gafanta mcyagasangira. Okay. Wowe turagenda nacyo twicara tumwe ko gafanta usita wa byanje nawe byarangiye. Nange uyu mwijyanire mwijyanire. Ako waje tukigendera sha. Kuri Kigali 250 nako namuburira umugabo. Dukurikirwa n'abantu benshi namushakira umugabo kuri Kigali 250. Ye musha no mwanga namushakira umugabo cyananye mutware. Bifataho umukino nashaka. Nashaka ni ibintu byo kurwanya. Kandi ni wo mugaru. Ibyabaye nabibonye. No. Ni mujyane tuvuga ko we nakose uramukorera nawe nari muramufata mvuko ni ibintu bimeze nari muramufata wowe uri ikindi kibazo gihari kibazo muri kuvugiramo n'abantu nibamenye ngo byageze bajyana mikoro turavuga idahari umva reka maze niba ari umugore wawe wowe nagura uramufata n'umunsi numwe ari kumwe n'umubebi naramufasha ariko nago nigeze mbikaze wamfashe turi hehe mwese rero mba mwese nyine mubaza wamfashe turi kwari turi bari bari hehe bari bari kumwe Ahagana bicaye mu nzu mutunguye nk'uko naje kubireba mutse ni bamwe mwicaye mu nzu muri no kusoma Yesu cyuti yawe simwakicara nyine mu kaganira mu nzu Ari kuriya no muvandimwe wawe ne Muvandimwe wanje se muraryama na mubiri we yisanzuye uke yakoze yisanzuye yavuze ati hano ni ku mugabo wanje icyaba cyose nari Agataho utonde mvuge wowe muvandimwe wanje ni muzima si ikirimbo
arega ase kucyo ese uimagine kucyo umva ko ibintu ukora undi wa yabikora nimba usanzwe ubikora bivuze ko numuvandimwe wawe yabikora cyangwa ndamuzi mwana ndamuzi umuntu mwa umuntu mwabanye imyaka ingahe mugakurana be bantu tugeze tungana naba muyobewe yigize akamasa naba muyobewe yigize akamasa azakigirira handi n'ubundi namwirukana yezera ko yaje uwo mwana isa mujyane mujyane sinakubwiye ngo mujyane mujyane cyangwa utangiye kubirakariramo mana utangiye kubirakariramo oya umva ibintu byarisa umva urabona ngiye kunabonye sinakubwiye ngo mujyane kunabonye bofrewe mujyane buretse kunabonye ukunabonye bofrewe oya mugende mugende abanye bofrewe aritonda pe nako bofrewe aritonda muve hano genda mujyane mugende nananiwe murabizi ibintu mwankoreye wananiwe se watashye ukajya kuruhuka ariko mba ngomba kwereka abantu ibintu nanjye ndananiwe ngiye mvuye mu kazi none se wakumisha ibyo akubwira uramubabarira namusobanuriye ware kugira ngo ubabarire namugo mubabarire twarangizanyije urabigenza gute okay nje ku ruhande rwanjye wi mujama nagerageza twumvikane koko amakosa yaye nakintu twumvikana okay ntago babarira mushiki wawe si mubabarira byarangiye twarangizanyije n'abandi wabonaga reka mwibaze akazi ko amatsiko uwanyu bamufata gute uyu ni umustari arabyina urabona uno mwana afite na trailer urabona ko ari umwana ukebera mu rugo n'abantu bagiye banabibona urabona yari kuzababera umukwe muzima okay nkurikije ko mubona ntago wenda yari umuntu wa danje kuba byina agira ati sibyo nabo umuntu wa danje se ntago nasaga umuntu wa danje umuntu wa danje ni umuntu umeze gute umuntu wa danje uko nyine nge nakubajije uti uri kubona bitewe n'ukuntu umuzi mugiye bamaranye bambwiye ko bamaranye umwaka bakundana muri uwo mwaka bamaze bakundana n'igihe nawe wamenyeye ko bakundana wabonaga ari umuntu wababera umukwe kwavuga ati rwose umushiki wanjye ndamutanze njya mbona sose niwe wari kuzamusohokana mu birori mutwaye urabona ari kuzamutanga usibye kuba wenda ibintu biba byarabaye umuntu abyakira ukavuga ati sinakwivanga mu rukundo rwa mushiki wanjye ariko niba ari umuntu utanababarira ikosa ry'umuntu umwe ngo umuntu yababariye ntabwo rwose ari n'umuntu navuga ngo yari kuzatubera n'umukwe ndetse ngaho nawe areba amazi ari nk'aho byabayeho kandi mubaze akabazo kamwe uretse kurakara ari nk'aho uretse ari nk'aho byabayeho wowe wahita umubabara byakorohera kuhita ubabarira umuntu umusanze ariko guca inyuma njye nitambitse uretse njye nitambitse uretse ntacyo dupfa ikibazo neza iki ni igiki n'inkoni nyine nini cyangwa gukubita umwana nawe cyangwa gukubita uno mukobwa oya abantu uyu mukobita mane ko mu tambo babarira kuko nge narangije gusobanura ako mukanya rakajambo nazemo nawe sindi ku ngo nago yagira ute okay nese mane ngare mama nawe umujama ako aruzu urabona nije ya mane afite amatuzo urabona abayifunze ku cyangwa nese no kwambara neza mane nese ni yambaye neza reba ko umushiki wanjye abayamba itonde hagati itonde nakinukubita itonde tugire itonde ujya muri salon n'umushere wawe atagiye umushere wawe afata agasatsi akagatereka neza ugiye gutuma agiye gutuma mwubahuka mana namwubaha none se urumva umwana ushaka uri ikihebe kamerama umva ushaka uri ikihebe ugeze no kuri uwo umwana n'umutipe bamubonye urabona ko yitonda kugira ngo bigende gutya kuko bigende gutya afazari nabyo ngiye gukubita none ubise mane ubundi rero nababwiye ngo mugende nawe genda ako wagiye ureka kwiteza abantu mane asuri umufite imbaraga umufite imbaraga se semano nabwo ubutinya abaturanyi bawe barukanye bwa mbere muragaruka nyine nabwo ubutinya nabwo bigeze nawe genda mujyane mane mujyane ushaka kumenera ibintu semano mureka kurwana mba waretse kurwana mane ndabyumvura baba yari kureka mane waretse waretse semano ko ndewabigize intambara ko ndewabigize semano ko murabigize intambara umva nyine umva se mane uretse kwiteza abaturanyi bawe ubona ko abaturanyi baba bakureba mane mane itonde nakubaga bro ariko nawe noneho bigeze umva mugende
wende kure mana se ukwita umukobwa mana mana umukobwa aragukunda kandi umukobwa aragukunda mana umukobwa aragukunda nuko no umukobwa aragukunda oya buretse buretse murekure igendere murekure murekure igendere oya murekure yandi toraguri imigofre y'umugabo wawe umugabo wawe bari kubakubita umbatse asema akon asema no mwana kurushira imbaraga wati rano tuteze mu muhanda akuba wigira ibiki urashaka kubita abantu bose yuko n'abantu babahuruye mana uri kuduteza abantu wowe mana uri umwana mubi n'ese ubwo wabiri bugenda gute mana wowe baragufata kuri abakakwikorera hari ikintu bita kumbeshya hari n'ikintu bita kumusanga aryamye mu buriri n'umuvandimwe wanjye ese arasanzwe akubeshya ntibimwe kuko twebwe icyo tuvanye waba akaza aho mba ariko namusaza wamwisha ko yarabizi ko yagiye kwa muganga ahubwo n'umwana ko yageze kwa muganga kanagutekereza nuko agukunda cyane baza umuntu wemeye kuza kukureba avuye no kwa muganga kuki yageze aho mba sinamunyera ashangwa nkwere mujyane sinakubwiye mu mujyane ayi wamumeze nkawe ntabwo nshaka wamufite ibitekerezo ngo ibyapi oya nguhaye uyu nyine mubari ujyane ako nawe uramusebeje ngo ubudirede okay nese na tari kameze ma asema oya turi ku muhanda manuke mutayo wa turi ku muhanda twabanye urukundo mureka kurwana mana murekure aka gasoro ubundi ugiye nkwere oya hafe mana mana mureka kurwana mana mureka mana mwabantu bakunzi ba Kigali 250 ese mana ibintu byo kurwana ko nabwo yari isa kuba kwisi wavuze ngo ufite ubudirege n'iki ntabwo wabigenderaho mana ibaza imbwa nk'ikambwira ngo mfite ubudirege kutukana imbwa uyu muntu uyu niwe uzaguha umugeni nta mugeni we ngisaba ubu byarangiye ako nasana tugifitanye ariko rero ngeze ukuntu nakubonye nibi ushobora kuba unywa inzoga cyane ntureka unywa ibiyobyabwenge rero ngo furani yandi muyime ariko nyiyambarire sha wavuze ngo niwe mugabo wawe ako gisa kakara nanjye nawe ukuntu natajya kuba umereza ingofero yanjye Mereza. Mani, umva mushyire hasi mani. Mwabwiye ngo atangiye kumwicira. Ni ukuri kumuteza abantu. Ase mani, aba bantu. Kamera ma. Rusha kubi. Mani, ni mikiri gute. Mani, kumvikana. Ase mani.
Mumitomo
ni wowe mutome yagagutirwa ati shati uyu ngo sinana muvuga kuko re wanza no gutakarerega nabibonye aho disore na keza uri keza mam nimwiterere imitoma mwe gukare ngewe none ngende singa aya nako ndise nako ndisinga mwitwarire ariko bumenya ari ukuntu mwigeze kugera ikuntu shana wanaga mureba nakana ko mujisho uya n'ubushuti nese se umuvandimwe wiwe namufata nyine nka mwanga kandi ari abavandimwe mukanisanzana mukajya no mu buriri ni kwa kundi nyine uba wicaye ugakaza eh wera nuko nje byabaye nahari ariko nk'abakunzi ba Kigali 250 ndabasabye mwese mumbwire nk'ukuntu mwe mwabibonye murabona byagenze gute se muri kubona koko aba bantu hagati y'uyu gihozo nturi amuvandimwe Corvise muri kubona ari ikintu bakoze cyangwa wenda uri amuvandimwe ari kubabeshyera ndagira ngo mujye muri comment ubundi mube mwambwira ukuntu ibintu bimeze dusoza rero ni nk'iki wumva wabwira sheri wawe nk'akajambo mbo wahita umubwira aka kanya kuya nareba niki kiganiro nimba zanakireba azabyumve ikintu namubwira nuko ambese ibintu yaketse atari byo aza checking neza nati amgiriye nyine ankoreye amakosa menshi akubisara musaza wawe akubise bro wanjye ubusubu turataha tuvuga ngo iki koko ubu nyine ni ugutaha bari kunseka kuko njye nirirwaga mu rugo muvuga nta n'undi muntu mvuga usibye nanjye ubu ntabwo nzi ukuntu ndi butahe mvuga akajambo keza wamubwira se ni nk'akahe nyine namubwira nawe arabizi yuko mukunda cyane pe binankoreye gusa ntabwo uracyafite gahunda yo kuba wakomezanya nawe cyangwa natsaba imbabazi tuzakomezanya ubu noneho niba ugomba kugusaba imbabazi agomba kunsaba imbabazi akemera ni amakosa yankoreye natayemera ubwo twese tuzarekana ariko urumva kumureka byakorohera bigenda biza gake gake nese umuntu usaba nk'uko yabona abandi bakobwa beza barahari nanjye hari n'abandi bahungu bafite n'umutima mwiza kumurusha wowe nta kintu wabwira mushiki wawe ni nk'inama ya nyuma mu magambo nk'abiri gusa ubundi tugasoza nkabareka mukajya mu rugo mushiki wanjye sibe kakanya ndamba nta kintu nabwira ko ubwo muraza kubiganiraho mugeze mu rugo atuza nkiyakira kuko ibintu mboneye kuri uyu muhanda rwose byo mbese mpatereye ikuze ubu rero ko baguteruye nk'intuzi nese shaka baguteruye nk'agakwavu baradimba babigenze utiye umuntu akabishimara ariko kwitonda ni byo bya mbere kandi n'abantu babibonye kuri uwo mugabo ntagashobotse nanjye ni umucuti wanjye twizigura ahantu arampamagara ariko ndi kubona wapi kabisa ntabwo byari kuvamo kandi nabonye sisita we yitonda urumva twebwe wacu turitonda sibyo urumva rero niba nari ngerageje kuhosha nyine amakimbarane bafite bikaba byanze nta kundi reka tugende twicare tuze niba bazaganira bagasubirana ariko ku bwanjye ntabwo nakwifuza kongera kumva ko ari mu rukundo n'uriya mujyana kabisa ntabwo ashobotse rwose reka dutegereze turebe ukuntu bizagenda namwe bakunze ba Kigali 250 ndagira ngo mugire inama uno mukobwa ndetse n'uyu mwana w'umuhungu ese Gihozo afate iya mbere ajye kumusaba imbabazi babiganireho bagumane cyangwa Gihozo abe yakwishakira undi mukunzi cyane ko abahungu wa mugani turi benshi na kameramani wanjye nawe yahoza nyongurangarisi ngo ntiwakwisangiye kameramani kabureza ari ukuntu mba mbona ari ukuru kahoze kakureba wamwemera njye ntabwo ndabifatira umwanya ni bogari bureza wamwemera kameramani wanjye ibyo bintu wibimbaza ni ukuri ok sasa rero tubonane mu biganiro bitaha reka mbareke bitahire nk'uko mubizi nomero ya telefone ni 0788975 whatsapp cyangwa ukampamagara niba iwanya habereye ibintu bijya gusa nk'ibi ibyo ujye uhita umpamagara tujye tuzana kameramani wanjye bureze tuba tuhabaye bye bye.